none wa mukobwa umwe uvukana na Miss Naomi mwerutse gushyira ubusabwe ku mbuga nkoranyambaga twese tukabureba, noneho ngo umusore yibengukiye we ngo nakasamutwe ngo n'imfizi y'akarere ngo buri gacaracara cyangwa buri mwana uyise imbere ngarasekura ngaratamira. Mbere yuko abakobwa bose batangiye kuvuga yuko ngo bose ngo bamuzi ngo bamurungurutse na video ze zose zatangiye kujya hanze. Undi ngo umusore ngo nuwa twese mu yandi magambo nyine ubwo ni nk'imfizi y'akarere, kugira ngo nubita Kate mu by'ukuri byaje kuza kuba byamutungura, yaje kuza kwita abaza uyu mujama niba ibintu bivuga muri no komanteri bigomba kuza kuba ari ibyanyabyo. Hanyuma uyu mutipi kosa yakoze hari ibintu by'ukuri yagiye avuga yuko ngo bitabayeho. Uyu mukobwa uvukana na Miss Naomi akomeje kuba kasamutwe kuri iyi mihanda cyangwa imbuga nkoranyambaga dore yo ko umugabo wari we wari koroje ngakunda abakobwa cyane. Uyu mugabo umenyereyeho ngo gukina basket ngo ku kijyanye n'abakobwa ngo ntajisha nazi yaza nanyura ku ruhande ngaratikura ngo dere yuko yaramaze igihe gito cyane amutereye ivi mu bukwe bwa Naomi ngo niho ibyo byose byabereye. Abantu bakaba bari gushaka guhinyuza n'abakobwa benshi yagiye arongora kera ngo barimo barahinyuza kugira ngo babashe kuba bakica ubukwe bw'uyu mugabo n'uyu mukobwa, dere yuko ngo ibyabo byaba bigeze kure ariko bijyanye no kubita uncence. Uyu mugabo ngo hari abakobwa benshi ngo yagiye ahemukirana ndetse kuba bagiye bakurayo ibyo ngibyo amafoto ye y'ubusa n'utuvideo twinshi cyane bambarana ubusa basunikirana ibintu nk'ibyo ngibyo ngo nibyo byaba byatumye batangira kubicicikanya cyangwa kubisohora ngo bijye hanze kubera ko yaba yarababeshye. Dere yuko uyu mugabo ngo yakoze ikosa ryo kubeshya n'uyu mugore ngo benda kurushinga, ibintu bigakomeza kwibera kasamutwe dere yuko kuri no mihanda noneho nta miyaga bagishyiramo, barakubura barakubita, nta miyaga nta muwe. Ikijyanye n'inkundo ziri hanze anga ntago ibintu byoroshye, mbega iyo byageze no kwitangazamakuru kuri social media turabimanura tukabisokoza tukabihinda inyogosho hanyuma bikaba uko byakabaye. Uyu musore n'uyu mukobwa bagiye kurushinga ibyabo bikomeje kugorana dere yuko bari gusya batazinzite cyangwa bari gukubita hababaza umugore, ariko yavuze ati uko byagenda kose nibyo mwavuga byose nta cyadutandukanye mu rukundo rwacu twifitaniye, murarushywa n'ubusa. So guys, nk'uko bisanzwe mbagezaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye, nini inkuru yaje uyu mukobwa rero ibyabo byakomeje kuba ibindi bindi nyuma yo kujya hanze amafoto y'ubwambure bw'umugabo yo yasunikiranyaga n'undi mukobwa ngo witwa Era Rwanda, numbaze ngo uri guhindaguranya ukuntu kugira ngo ajijishe utumenyetso tubike kubera ko yamaze gukora ibyaha bigiye bitandukanye byo gushyira ubwambure bw'umuntu hanze. Ibintu rero bikomeje kugorana. Uyu nguyu tubibutsa yuko avukana na Miss Naomi, uyu nguyu uherutse gukora ubukwe n'umunya-Ethiopia, umusore nawe bavugaga yuko yaciye inyuma Naomi. Mbega nta wamenye ukuntu ibintu bisigaye bihagaze, ni nka bya bindi bita ngo nta butaha butageze intorezo. Nuko nguko bimeze rero, ndumva ari muri ubwo buryo mwabibaramo kuko niko bihagaze. Nta kizabuza ubukwe gutaha nk'uko ba nyir'ubwite babyivugiye. Kora subscribe and share.